Mwaramutse neza abakunzi ba BNDB Best TV, tuyizere neza ko muramutse amahoro, twizere neza ko mugihumeka umwuka w'abazima. Nkuko mumaze kubimenyera, amakuru menshi cyane tubazanira nayerekeranye n'igihugu cya Congo, ku mutwe wa M23 wa ku buyobozi bw'iki gihugu cya Congo bwashyizweho, ariko hakaba hakomeje kugaragara ibikorwa bitari byiza bitishimira ubuyobozi bwashyizweho bwa Tshisekedi ugiye kuyobora manda ye ya kabiri muri iki gihugu cya Congo. Ibi ni nabyo biri gutuma hari gututumbana intambara, hari gututumbana imyigaragambyo ishobora no gutuma iki gihugu gikomeza kuba mu kaga ndetse no mu kangaratete. Ibi byanatumye rero ku munsi w'ejo urupfu rw'umucuruzi rwarateje imyigaragambyo ikomeye. Ni mu gice cyo mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'umujyi wa Goma ku munsi w'ejo, aho haramukiye imyigaragambyo yatumye imihanda ikikije kaminuza ya Katolika La Saint Piesia ijya ku gitutu kubera imyigaragambyo yari hari. Kuva ku munsi w'ejo rero hakomeje kugaragara abantu bigaragambya, nta bisi cyangwa se imodoka byashoboraga gutambuka kubera ko umuhanda insoresore zo mu mujyi wa Goma zari zafunze umuhanda zikoresheje amabuye ndetse n'umuriro w'amapine waka cyane, aho aya mapine batwikiraga mu muhanda maze ibyotsi bikazamuka, ntihabe hari ushobora kureba imbere cyangwa se ngabe yatambuka. Abaturage baho n'abagenda muri uwo mujyi wa Goma bagaragaje ko byasabye gushaka andi mayira banyuramo, kuko batinyaga ko hashobora kubaho imirwano hagati y'abigaragambya n'abashinzwe umutekano. Impamvu nyamukuru y'imyigaragambyo akaba ari urupfu rw'umusore ucuruza amayinite muri kara karere ka Kishero muri komine ya Goma, aho rwabaye ku mugoroba wo kwa gatanu hari tariki 5 Mutarama 2025, aho yishwe arashwe, ariko kugeza na n'ubu bikagaragara ko urupfu rwe batari bamenya abarwihishe inyuma. Nk'uko amakuru agenda agaragara naturuka mu myigaragambyo yari yatangijwe n'izo nsoresore hariya mu mujyi wa Goma, nk'uko amakuru aturuka mu rubyiruko babanaga n'uyu umusore wishwe umunsi wundi, avuga ko mu masaha ya saa 12 z'umugoroba aribwo abajura barashe umusore wa Jordan Mugisho Shiruza bamurasira hafi ya kaminuza ya Katolika ya Saint Piesia, nk'uko byakomeje kugaragara. Moise Akiri rero uyu ni perezida w'inama nkuru y'urubyiruko rwa Kishelo, banasabye ko abakoze iki cyaha gikomeye bamenyekana bagahanwa. Mu magambo yagize ati, Jordan Mugisho yarashwe ku wa gatanu Mutarama mu karere ka Kieshelo umuhanda wa Durake 3, aho yagaragaje ko uyu musore yarashwe ahagana mu masaha 12:15 z'umugoroba, aho yacururizaga amayinite, akaba yari asanzwe anacururiza muri kaminuza ya Katolika twababwiye ya La Saint Piesia. Ibi rero bikaba bigaragaza ko akimara gushiramo umwuka umurambo w'uyu musore wahise ujyanwa mu buruhukiro ikizwi nka morgue, ariko abakeka kwihisha inyuma y'iki gikorwa cy'ubwicanyi bakaba bakomeje kutamenyekana, aho kugeza na n'ubu ngubu bigaragara ko baburiwe irengero. Iki ni cyo gikorwa cy'ubwicanyi kimenyekanye bwa mbere muri uyu mwaka kuva watangira, nubwo muri kari gace byagiye bigaragara ko hari ubwicanyi bwagiye bukorwa muri uyu mwaka ariko ntibutangazwe kubera kijyanye n'amabandi ari kuhagaragara, ndetse binaturuka ku mwiryano uhari wo kuba abayobozi bagiye ku butegetsi batari kumvikana n'abamaze gutsindwa bari abakandida mu matora y'umukuru w'iki gihugu cya Congo. Imyigaragambyo nk'iyi rero ikaba yarananyeganyeje umujyi wa Goma, kuko byatumye abaturage bagaragaza uburakari bwo kuba basaba ko uwo bita Jordan Mugisho Shiruza yahabwa ubutabera n'ubuyobozi n'inzego z'ibanze, bukaba bugomba gukora iperereza ryimbitse kugira ngo bamenyekane, kandi bakaba basaba no kurinda umutekano w'abacuruzi babo. Ibi rero icyo twababwira muri kino gitondo kiyongeraho nuko umutwe wa M23 wongeye kugaba igitero. Nta bandi rero bari kurwana. Ibi biraturuka kuki? Biraturuka ku masezerano M23 ifitanye na FARDC cyangwa se ingabo za Congo, bavuga ko zitari gushyirwa mu bikorwa cyangwa se zitari gushyirwa mu ngiro gahunda bumvikanye zose, bituma n'uyu mutwe wa
wa M23 ukomeza kugaragaza umujinya ndetse n'uburakari. Nubwo Roni yari yatangaje ko Roni yari yasabye ko imitwe yose ikorera muri iki gihugu cya Congo yahagarikwa cyangwa se ikamburwa intwaro, M23 yongeye gusa nkaho igaragaza ko ititeguye kurekura intwaro cyangwa se ititeguye kuba yarekura igihe cyose FARDC cyangwa se ingabo za Congo zitari kubahiriza amasezerano bagiranye n'igihugu cya Congo, bigatuma rero uburakari ku mutwe wa M23 ukomeza kwiyongera. Yari imirwano yaraye iba muri Rushuru, bivugwa ko M23 ariyo yarashe cyangwa se yohereje indege zitagira abapiloti kizwi nka drone, aho benshi bakomeje kugaragaza ko M23 ishobora kuba yanahatakarije ingabo, gusa bakongera kagaragaza ko M23 nta kibazo na kimwe kuko yohereje indege itagira abapiloti cyangwa se kizwi nka drone ikarasa imwe mu nkambi za FARDC aho zikambitse. Ibi rero hari n'andi makuru avuga ko kubera ukuntu intambara hari n'andi makuru agaragaza ko kubera uburyo intambara imeze, ingabo nyinshi za FARDC zamaze guhungira mu tundi duce tutari twamenyekana kuko inkambi zazo bazitaye zisa nkaho nta muntu kizirimo. Hanyuma andi makuru akagaragaza ko M23 nayo ishobora kuba yahungiye muri Uganda hazwi nka Kisoro, izindi zikishyikiriza igisirikare cya FARDC, gusa benshi bakaba bagaragaza ko umutwe wa M23 ugikomeye kandi ugishinze. Ku cyumweru rero ku munsi w'ejo agashya muri iyo ntambara hakoreshejwe drone nk'uko twe tubabwiye cyangwa se indege zitagira abapilote mu kumisha amasasu, ngo icyari kigenderewe nuko hari hariho gahunda yo kuba bagerageza kurimbura bamwe mu bayobozi ba FARDC, gusa FARDC nayo bikaba bigaragara ko yohereje drone nayo cyangwa se yohereje indege zitagira abapiloti mu rwego rwo kugira ngo ikureho cyangwa se yoreke cyangwa se itwike umutwe wa M23 ndetse n'ingabo ngo za RDF, cyane ko bakomeje gushinja M23 ko ari abanyarwanda cyangwa se baterwa inkunga n'u Rwanda. Ibi rero bikaba ari byo byari bigambiriwe muri imirwano FARDC ndetse na M23 bongeye kubura ku munsi w'ejo bakoresheje indege zidafite abapilote cyangwa se ikizwi nka drone. Inshuro nyinshi byagiye bigaragara ko umutwe wa M23 bawushinja ko ukorana n'ingabo z'u Rwanda cyangwa se n'igihugu cy'u Rwanda, gusa u Rwanda rukomeza kugenda rubihakana, ariko benshi bakavuga ati se ni gute umutwe wa M23 abenshi barimo ko bavuga ikinyarwanda, ariko umutwe wa M23 ukaba ugaragaza ko ibyo byo kuba uri kumwe n'igihugu cy'u Rwanda bitari mu byo ari ukubeshya cyangwa se ari ibintu bivugwa bidafitiye gihamya, aho n'umutwe wa M23 ukomeza kugaragaza ko icyo ushaka ari uko ingabo za FARDC cyangwa se igihugu cya Congo gishyira mu bikorwa amasezerano bumvikanye n'iki gihugu ubwo cyari kikiyobowe na Joseph Kabila wahoze ari umuyobozi w'iki gihugu cya Congo. Kuba rero ngo izo ngabo zikomeje gupfa ni bimwe byitwa ngo uwishe ntaririrwa, aho bigaragaza ko nyine bishatse gusobanura ko FARDC hari ibyo izi neza biri mu masezerano cyangwa se bikubiye mu masezerano umutwe wa M23 ufitanye n'iki gihugu cya Congo ubwo bayasinyaga hakiriho umuyobozi w'iki gihugu witwa Joseph Kabila. Amakuru rero turimo kubakusanyiriza ibisigaye ntimubabe kure cyane kuko bigenda biza urucogocogo cyangwa se bigenda biza agace ku gace, byose rero tukaba dukomeza kubibakurikiranira nka BNDB Best TV. Ibi rero binagaragaza ko hari bamwe mu bayobozi batandukanye bo muri kino gihugu cya Congo batangiye kwikanga u Rwanda, ariko bakaba banagaragaza ko u Rwanda ari igihugu gikomeye, benshi bakanagaragaza ko ari ishyari
benshi bakanagaragaza ko ari ishyari ingabo z'igihugu cya Congo cyangwa se FARDC zifitiye ishyari igihugu cy'u Rwanda, aho babona ko igihugu cy'u Rwanda gikomeje kwiyubaka, aho babona ko igihugu cy'u Rwanda gikomeje gutera imbere, bo bagihugiye mu ntambara. Bikaba bituma rero ngo iki gihugu cya Congo ndetse n'ingabo za FARDC zikomeza kugira ishyari ku gihugu cy'u Rwanda, bigendanye n'umutekano, bigendanye n'amavugurura, bigendanye n'iterambere iki gihugu cy'u Rwanda kimaze kugeraho. Ikindi cyongeye kugarukaho ni inararibonye, aho inararibonye Tito Rutaremara yongeye kugaragaza ko uwo bita Felix Tshisekedi atari gushyira mu bikorwa ibyo yemeranyije n'abatu, ibyo yasezeranyije abaturage ubwo yari ari muri kampeni cyangwa se yari ari igihe yari ari kwiyamamariza kuyobora iki gihugu, aho yagiye abizeza ko igihe cyose yamara gutorwa cyangwa se igihe cyose abaturage bamugirira icyizere bakamutora, gahunda isigari yo kurasa Kigali, gahunda isigari yo gusenya igihugu cy'u Rwanda binyuze mu ntambara, aho uyu musaza w'inararibonye akaba n'umujyanama wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ariwe Paul Kagame, agaragaza ko niba badashoboye gukemura ibibazo bafitanye na M23, niba badashoboye kurasa n'iyo mitwe cyangwa se tutabashije guhangana n'iyo mitwe iri gukorera mu gihugu cya Congo, atazi neza akazashobora u Rwanda. Ati icyiza ni uko niba yitegura cyangwa se niba ashaka kurasa i Kigali, ati icyiza ni uko yabanza agahangana n'abamwegereye, ubwo yakomozaga ku mitwe itandukanye nka FDLR, imitwe itandukanye nka M23. Ati byakabaye byiza ubanje kwikiranura n'abanzi ufite imbere mu gihugu cyangwa se hafi yawe, ati hanyuma ukaba wabona kuba washaka inzira zikwerekeza i Kigali. Ati rero ati ibi rero birakomeza kutuma nibaza niba Tshisekedi kuko afite gahunda yo kurasa u Rwanda cyangwa se afite gahunda yo kuba yateza akajagari ndetse n'umutekano muke mu gihugu cy'u Rwanda. Ibindi byakomeje kugaragara muri kino gitondo ni uko ingabo za M23 rwose ngo nta kuryama, ngo zifite gahunda yuko zigomba kurimbura cyangwa se gukuraho ingabo za FARDC cyangwa se bakemera kujya mu biganiro ingabo za FARDC cyangwa se igihugu cya Congo kikaba cyashyira mu bikorwa ibyo umutwe wa M23 wasinyanye n'ingabo za Congo ubwo zari zikiyobowe, ubwo iki gihugu cya Congo cyari kikiyobowe na Joseph Kabila. Ibindi bikomeje kugaragara ni abatavuga rumwe n'ubu butegetsi bw'igihugu cya Congo bayobowe imbere n'abo bita Colonel Nanga, abagabo nka ba Martin Fayulu ndetse n'abo bita Denis Mukwege, bakomeje kugaragaza ko batiteguye kurekura, n'ubwo bakomeje kugaragaza ko batiteguye kuba abarekura ngo bakomeze kuba abaturage babaho mu buryo bwa gihumyi, abaturage bakomeze kubaho mu buryo bubangamiwe n'ubuyobozi bwa Felix Tshisekedi ndetse n'umutwe wa M23. Ibi byanatumye bigaragara ko hari bamwe mu bayobozi bakomeje kwerekeza mu mujyo wa M23 kugira ngo babashe kongerana imbaraga cyangwa se kugira ngo babashe gufatanya bongere imbaraga zo guhangana n'igisirikare cya Congo, aho bagiye banasaba abaturage batandukanye kuba bareka kurengana babasobanura n'iby'amategeko y'iki gihugu kugira ngo bamenye aho barenganira. Rero igihari ni uko umutwe wa M23 ndetse n'abo bayobozi ndetse n'abo bakandida batsinzwe mu matora aherutse y'umukuru w'iki gihugu banagiye banagaragaza ko bafite banagiye banagaragaza ko bamwe muri bo bagomba kuba basaba seni kuba basaba seni ko yakongera igatesha yakongera igasubiramo cyangwa se yakongera ikagenzura uko amatora yagenze, gusa bikagaragazwa ko amatora seni yatangaje ko umukuru w'igihugu ariwe watsinze ariwe Tshisekedi, ariko aba bose bakaba bavuga ati nta kurekura, tugomba kwifatanya n'umutwe wa M23, tugomba kuba natwe kwashyiraho akacu, yewe bakaba bafite n'abaturage bari babari inyuma bari kumva ibyo barimo, kuko bo gahunda bafite bavuga ko bagomba kuba babohora iki gihugu ndetse n'abaturage bakongera kubaho uko babishaka nk'abaturage b'iki gihugu cya Congo.